Mwiriwe. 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 Mami. Bikira Mariya Nyirimpuhwe. Umva umugabo yata nkamuha nkahena nkahenuka. Nkibaze impamvu ntajya kubona nkabona ukwezi gushize ba imihango iraje. Ariko reka nkubaze ikibazo, reka kwijijisha ibice igice y'imihigo habaye amakosa. Bobo uramukunda? Ahubwo warankunda. Yego ye. Twese cyakoze turakundana. Njye na Bobo. Uri kwiyumva? None se urumva yanjya mu maguru inshuro zirenze 10 na zingahe atankunda? Iyi kujyagamo kuko baga warangaye. Warangaje agatambuka. Ubwo twabaga twarangaranye. None se umugabo ku bintu arankunda pe. Narukunda gufitiye. Aho dufitanye na gahunda yo gukomezanya. Aho arankunda ahubwo dore ikibazo ahantu kiri. Ntabwo agukunda. None se ko wari ko nkunda Bobo waje kumukunda ute? None se wageze kuko bimbwiye byararangiye. Nawe mbi. Erega wibuke kunyigiraho Mathias. Unyigiraho. Ariko Gigi reka nkubwire. Unyigiraho. Uriyibuka neza ko njyewe twagiye gukina wambwiye ibya crash ariko nikiragiye nyene nari nabatwise. None deal oya deal wa mbese wayije mu nwite. Ubu nyigiraho se wari kuza muri deal urankoresha umbwira ngo uzampa Bobo. None se ko bibaye gutya ngo bigende gute? Nawe uri kabiri. None se ubundi wowe uganiriye na Bobo akubwira ngo iki? Ntago gukunda. Katankunda. Ntago gukunda. Ubwo azabinyaturira mu maso yanjye rero ubwo nzabyemera. Ariko sha amagambo anyandikira n'uburyo yirirwa nerefura. So ubu washaka ko utorokana umugore w'abandi mu gihugu mukagenda mukakorwa ubuzima. Wari umukoresheje. Oya, nk'ubu barabimbwira. Ibaze kuko ayambwiye ngo dutoroke tuve muri iki gihugu. Yego mama we shenge we tugende dushinga ubundi buzima. Wisharirirwa. Ubu mubwire mwatoroka amaguru yawe yarenza ku mupaka ntayo ufite. Mubwije n'ukuri. Mubwire n'ikintu. Urakunda muko? Tugiye kwicarira kuri Bobo. Wigize mu birigi urambeshye kuva ku itangiriro kandi ubwo ubuzi ngo narabyibagiwe. Bebe genda wumve hararyoshye. Angeruza. Ntabwo ufite kujya kureba Alex nyine wihuza ako kanya. None wumva ushaka kuza ujye kumureba buri munsi buri munsi. Imibasi watekereje kabiri. Ibaze nimba umuntu w'umugabo akubwira ngiye naguca gukundana n'umukobwa w'umukene nanjye nyine. Ariko ndawukunda, ariko ntitwakundana. Ndagukunda ariko ntitwakundana. Kandi mwese mukene. Wenda yavuze ko tutabana kubera ko dukennye twese. Uzi impamvu wagira akakwakira kuri akakwereka ko akwishimiye agukunze. Yamenye ko uri umwana we mu bakire. Oya nawe ntago ari byo. Eme nanga ko mubwiza ukuri ukagira nabi kurakara. Ntabwo muvuze nabi. Ariko noneho reka tuvuge ukuri. Kuki uri kwanga ko tubivugaho kandi ari ibintu bigaragara? Okay, nakumvisha inama yawe. Ngarukira aho ngaho. Ntabwo ndekeye. Ndavuga kandi ubyumve. Kuki se atemeye ko mukundana? Oya, ngende kukwibutsa. Impamvu wagiye akakwakira kuri akakwakira. Ntabwo ari iyo mpamvu. Banza unyumve, Eme wagiye mu cyaro yaramaze kumenya ko uri umwana we mu bakire uvukana na Ivy. Ko ntabwo ari byatumye nyakira. Nyine banza unyumve. Uburyo wagiye ugaragaramo byonyine. N'uburyo yarakuzi. Wumvaga se ari bukubone akakubwira ngo ntabwo ngukunda. Ko byose nuko nkunda. Oya, iyo usubirayo se ukimeze nk'akanyacyaro. Josie, mbabarira. Basi reka mu twanje kumeze hajyemo ibirimo. Ntabwo natuma ukomeza gushuka ubwonko bwawe kandi nawe uzi ukuri. Banza ushaka iterambere rya ibintu by'abahungu bishyize ku ruhande. Banza ushaka amafaranga. Ese nta nubwo ukeneye kujya mu cyaro ukajyana n'abantu be mu cyaro uremera? Ntabwo ukeneye kwiyemera kuri banana. Wenda. Nimba ubikeneye rero ukeneye no kwemeza hano tukabona kujya mu bintu by'inkoko. Ushaka amafaranga. I weekend. I just booked our flights. Let's go see a show in Mexico, yeah. Laugh and dance all night. We should fly right over the sea. Take my hand to another land, girl, just you and me. Breakfast here and dinner there, we flow with the breeze. We can do this anywhere, name a place you wanna see, yeah. Few days in Tokyo, weekend in Spain. Out there in Ibiza, chilling all day with your feet up. Don't matter where we go, always stays the same. I got you and you got me, girl. That'll never change. That'll never change. We should ride a bike round Amsterdam. Feel the breeze, take in the sights. Hand in hand through the streets of Paris, girl. Having fun by candlelight. Maybe we could take the train to London. I've got some real good friends out there. Maybe we could check out Strasbourg and Barcelona. Our love can take us anywhere. We should fly right over the sea. Take my hand to another land, girl, just you and me. Breakfast here and dinner there, we flow with the breeze. We can do this anywhere, name a place you wanna see, yeah. Few days in Tokyo, weekend in Spain.